Ubu yumva gutiri kugenda mu muhanda abantu bakwitegereza cyane because I know. Yeah, bito n'ukuntu ugaragara. Wewe niwe wanyitegereje. Ya bito n'ukuntu ugaragara n'akuntu abantu batakurangarira mu muhanda. Okay. Ubyumva gute rero iyo bari kukwitegereza cyane? Koze ntabwo byabura. Wanda kidunda. Uhita wiyemera? Oya ntakwiyemera. Just it up. First of all, abantu bashimira Imana warakoze kumpa abantu byibuza abandangarira. Sibyo cyane. Ikindi noneho uhinduriye. Ingendo. Uhita wigira confidence cyane. Really? Ntabwo ugira urwikekwe ukavuga buriya hari ukuntu nambaye nabi cyangwa hari ikintu ufite ku mubiri kiri gutuma abantu wizera ikintu cyose nakambara cyose. I know ko cyambera. Nakigenderamo nk'imbata. Cyambera pe. Cyakubera. Wow, that's good. Yitwa Nana Nadia, muramuzi ni umu dancer urimo urakora neza ugezweho. Cyampuza nacyo. Mbega niyo yonyine gusa. Imanaginga biranyorohera. Ni ikihe kintu cyahindutse kuva watangira kumenywa n'abantu benshi bakubona kuri TV ugaragara amavideo y'abahanzi? Cyahindutse se ni iki? Cya mbere mivugire, ntabwo nakundaga kuvuga, nagiraga isoni. Really? Ya, nagiraga isoni. Kera? Ubu rero ntibaze nimba zaragiye. Wari shy? Kugira ngo nyine twicare ni gutyo mbaze nzagusubiza. Sure. Nabaga ndimo ntwepa kamera meze gutya. Ariko ubu ngubu ndaguhanga ijisho umbaze ngo usubize. Kugeza umuntu muri kuvugana afite agize isoni. Nicyo cyonyine ndagishimira Imana pe kuba nyine byaramvuyemo tu. Wakoresheje iriye banga kugira ngo bikuvemo? Just kwiyumvamo ko ibyo ndi gukora nshoboye. Mbere nyine ntabwo numvaga ko nshoboye, numvaga ko hari abandi nyine bandenze, ariko iyo wishyizemo akantu ngo ndarenze ninjye urenze, ngomba kwihagarara confidence. Ibyo byonyine bihita bigutinyura n'ibindi bya gisirikare. Uvuga iki ku bakobwa batigirira icyizere, bitinya kwa? Oya, kwitinya ntabwo ari byiza. Kuko kwitinya hari ikintu nyine bikubuza mu buzima. N'igihe ushobora kugira amahirwe ariko kwa kwitinya kwawe bigahita bikufungira amayira ya y'amahirwe yose. Kandi wowe wenda yari kuzakuba ariyo yari kuba nyine ariyo yari kuba amarembo y'ubuzima bwawe, mbega akaba afunguka ubuzima bwawe bukaba bwiza. Ariko iyo uzanyemo ibintu byo kwitinya birapfa. Ni uwuhe muntu watumye uba umuntu wirekuye byatari, utinyuka abantu ku buryo wamufatiragaho icyitegererezo ukavuga wow, uyu muntu ngomba kumwigiraho ibi bintu nkajya kumera nkawe? Dumba niwe waninyuye. Inde? Dumba uyu nguyu? Ya, Dumba. Dumba yaraninyuye. Njye mba numvaga igihe cyose bari gukora ikiganiro naba mwicaye nk'iruhande just murebe ukuntu agikora. Kuko ni wa muntu n'ibintu aba yavuze aha ngaha uyu munsi sibyo avuga hano. Arahindura. Arahindura. Ntibaze umuntu abikura hehe. Noneho ukibaza nta n'ikintu na kimwe atinya kuvuga, byose nyine aravuga. Atavuga wenda ni bya bindi yo. Ya, bibi. Ariko Dumba ni umuntu wagomba kwigiraho kuvuga. Wow. Muri close ya na Dumba? Kwazi guti. Kwazi guti. Dumba yari umukoresha wanjye. Dumba rero ntabwo umuntu yaba avuga ngo arakumanajinga ubure kugira gute kuba nyine mwaganira mwahuzuza. Ariko na Diamond akoresha Zuchu kandi ba bose ashatse kuzana ibintu by'urukundo kuri wowe anagushyigikira mu kazi agukoresha, wabyitwaramo gute? Wapi igihe byazajya byica akazi. Ndaguha urugero kuri njyewe n'ibintu nkora. Icya mbere, nkurikiranwa n'igitsina gabo cyane. Ushobora kuzazanamo wenda y'amarangamutima yiwe, abona ukuntu wenda abagabo barankurikira, urabizi abatipe bavuga ibyo bashaka. Ashobora kuza agatera nka komenti ku muntu dukundana, siko kari no kumfasha, bigahita bimukora ahantu, ugasanga ya bizinesi twatangiye kugeza ute irasenyutse. Ntabwo njye nakundana n'umuntu nkoresha. Muri make Dumba nawe ari buze kumviraho, cyangwa ushobora kuba warabimubwiye mbere yuko mukorana. Ntabwo byashoboka. Uri umuntu umeze gute mu buzima busanzwe? Ndi umuntu uri open. Open how? Okay,
sinkunda gucuti ndadiranje ndadiranje sinzi kwibomba rikango bya ndi ngo nagiye hano ngo bwa mbere ngo nifashe cyangwa oya pe none yo mpasanze umuziki bwo nyine niyo drug yanjye ku buzima bwanjye ya mbere ngo nyine ndibohora ndaganira sinzi kwifunga muri make muri open ujangana wese abantu bagufata uko utari bakubona mu yindi shusho bitewe n'ibyo ukora kubera kugaragara muri videos z'abahanzi urimo urabyina kubera ko tukubona kuri nkanjye nkunda gusura Instagram yawe cyane iyo mfite stress iyo ndi kubona uri kubyina wambaye kuriya ariko ni enjoying nkahita asubira muri mood abantu hari ukuntu nkanjye kubera ko ndi umu entertainer mpita mbyumva kubera ko buri mu kazi ariko hari abandi bantu hariya hanze bahita babibona muri ntabwo byabura ndaguha urugero kenshi nkunda kwitangaho urugero se nkunda gusanga abandi bantu urugero nkanjye iyo ndi kubyina bisaba mbe serious nyine mu gikorwa ndimo hari igihe ndankora video nkayikora nasetse nasaze nasaragura itende ngira gasaze sibyo ariko hari n'igihe nkora video nkayikora ndi serie kandi wa muntu umbonye ashobora ati aka gakoba akagira amahane kagira umushiha akanabinyangira nkabe yakunya no kunkurikirana abantu benshi bibabaho kandi byambayeho umuntu nkajya kumva uwo muri komentaraje gatungugira n'umushiha ngo ukuntu ureba nabi ariko byumva twahuri hamwe muri club yareba ukuntu nimereye urekuye ukuntu mana we nkajya kubona nkabona nyandikiye mesaje umuntu kuri kubera ngo narinzi ko kurope ni kuri kubera iki gusuri ngo naguteye comment mbi nagize gutya na gutya mbwa manje ntacyo yabintwaye buri wese afite kuvuga ibyo ashaka ibyo nta ikibi nuko waza ukambwira ngo urankubise mbega unyiciye ubuzima icyo nicyo cyambabaza ubuzima burahenda sana burahenda nawe kuza ukambwira ngo wenda ngufashe nabi no ntabwo rega nawe uko bakubona abantu bose si bakubona kimwe ni irihe jambo ribi cyane wigeze kubwirwa n'umuntu riguca intege mu buzima ku buryo ritajya rikuva mu mutwe kuko sinzi kurakara ngo bintinde mu kintu cya mbere ndarakara iminota itanu indi itanu dushobora no guhuruka avuga ati umuntu ntabwo yigeze arakara nta n'ikibazo na kimwe yigeze agira mu buzima rero kuvuga ngo wenda ngo niyo cyaba cyaranabaye sinaba nkibuka kuko nyine ntabwo nzi kubika inzika ntabwo ibyo ntabwo ari ibyanjye ni ikihe kintu kijya kiguhangayikisha cyane mu buzima bwawe iyo nabuze amafaranga pe muri make ukunda mane nindu yanga hari abantu tutayakunda cyane ndayakunda kuko niyo atuma nsa gutya turi kwihuta cyane kubera wenda tayime kubera iki ubudensa kubera iki wahisemo kuba umudensa umudensa songe rero ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ni ibintu nize ni ibintu bindimo nakuze mbikunda natangiye kwiga kubyina ku myaka itandatu ngira n'amahirwe ngira umuryango ukindikira ntabwo bigeze banca intege mama na papa even niyo aba atari nanjye ngiye yego gusa papa we ntabwo twabanye cyane ko yataye mbega navuga ko yavuye mu isi y'abazima ndi mutoya umuntu nakoranye nayo ni mama so akanshyigikira akambwira bikore ko nawe arabikunda aranabizura ntiwamurusha agira na basaza banjye nabo bakunda kubyina bazi no kubyina cyane ndetse so rero kuvuga ngo wawe wenda icyo kintu ndamutse nkuze mbona musaza wanjye mukuru kuri njyewe akiza nagikunze agikora gikunze wayi noti njyewe bitangiyemo ntabwo ari ibintu nyine navuze ngo wenda ngo ndabyihatirizamo ngo mbikunde we yani ikintu nyine kindimo kabisa kandi niyo naba narakaye se cyangwa numva nababaye cyangwa numva ntari muri mudu nziza ndabyina sure ndabyina niyo ndi mu buriri mba ndi gutekereza kadensi gashya ni ukuri niyo ndi muri dushe ndi koga noga mbyina wiyambariye ubusa ibuno riri hariya noga mbyina nta kibazo na kimwe mba nifite umara igihe kingana gute muri dushe ushobora kuba utindamo kubera kubyina yego
Utindamo uri murabyina. Biba bimeze gute kubyina wambaye ubusa. Nuziri wenyine bibi nabiru byambere bibohora ko. Eh, uba wirekure. Ahantu hose ukoraho. Cyane. Fati sabunu kubita uko kabyina ukonja. Dear, you are very funny. Umwuga wo kubyina umaze kugeza kuki uyu munsi, cause hari abantu benshi cyane bari kudukurikira muri aka kanya, wenda n'abana b'abakobwa bashaka kuzaba dance. Ya ushobora kwibaza uti se buri hari ikintu wafasha ku muntu n'umwuga kwespera cyabyangijejeho ni byinshi. Navuga nka mbere, mbere washobora wenda nashobora kuba ndimo ndabyina, ariko nkabyina ndimo ndishimisha, yego, right, just for fun. Umuntu arampamagara ndashaka wenda dusohokane tugende nshiringe dusangire, niba dusohotse tugiye muri club, sibyo, baracuranze. Ndi kukubwira ahantu byatangiriye, baracuranze. Nakubwiye ko nabaye addicted n'iki, n'umuziki, ndabyina. Urabizi hari abantu bayikundira ibintu nk'ibyo ngibyo, akahita aza akagukubita nka gitanu, undi akaza ayandi. Mbega ugasanga nyine n'aya mavuta iwanyu bakuguriraga utangiye kugira gute kuyigurira, ya amayinite washakaga iwanyu, imboga kagira mitiyu y'ijana, uwo munsi baguhaye wenda ka tipu keke ka bitanu, uri umukire, betukuraho amayinite y'igihumbi, nawe undi utavugishaga ukagira gute ukabona uko umuvugisha. Ariko kuba ngubu umuntu ashobora kumbwira ati ndashaka ko wenda ujya gupafuminga aha n'aha, ndaguhereza 200 cyangwa 300, ni amafaranga menshi. Urumva nyine hari intambwe uba waravuyeho, byatangiye ubyinira for free, kwa tipu. Tipu? Guhembwa noneho. Yego. Kabisa. Wow, nice. Amafaranga ya mbere menshi wahembwe bwa mbere witangira as professional, uribuka umubare wayo? Bwa mbere mbyina nahembwe amafaranga 500 bwa mbere 2013. Wow. Yari talent show yari yabaye aho nigaga, yego, baraduhemba, ndatsinda nyine baraduhemba, mfata ibihembo, umudari na certificates, ya n'amafaranga. Umaze kugura imodoka? Cause you are star now, man. Imodoka ndacyateraga ka bus nawe, iyi meto ntabwo wayijyana muri bus, is that up and go? Ucyerewe bwa gukubita ariya modoka ukayitekereza ko ukayishyira no ku isoko. Njye nawe ndi umustar. I'm not a star. Ahubwo tuzabyumva. One day nzakubwira ukuri umusaza. Ndabyibuka. Sure. Ni ubwonko bwibuka. Come on. Ni ukuri? Really? Yeah. Warayiguze? Ntayo naguze. Sinzi kubeshya. Ahubwo muntu yari inkunga. Abantu bagenda bakurangarira mu muhanda bakuze. Ubyitwaramo gute? Iyo abantu bari ibintu biraba bisanzwe. Ni ibintu nyine bisanzwe. Uciringa nabo cyane nejo, niba rejo ejo nagiye ku muhanda mvuye muri siporo, ngiye kugura ikirasi ndakana, ngiye kugura mura n'abanyaga bacuruza agataro, ngo turi wa mukobwa, sure, no umwe nzi kuri Instagram, nzi kuri TikTok, yeah, ngo n'inana ndati ni nada uyo n'inana bagiye maka. Ntabwo ameze nk'utesabashu itubasuze turihoberanya, nanabahaye imbuto ati umukobwa natinyaga kumuvugisha ko nenzi ko ari bunciho yasura. Uri cool man, usanga nyine ni imbere yuko kabisa. Nta n'impamvu y'imodoka ubungubu yiki, imodoka izambuza kwiburira n'abantu banjye ko yawe yandayishaka ndetse nyine oya ndayishaka. Murakoze. Uvuga mu muryango w'abana bangahe? Turi bane. Bane. Wow, uwa mbere uwa nyuma? Hagati y'abahungu babiri. Okay. Usa nk'umuntu witetesha cyane. Imiteto yarashize. Wakuze uri umwana umeze gute mu rugo? Hari abana b'abakobwa cyane cyane abangaba nyine baba bari mu bintu bya entertainment, ngo akenshi uba usanga bakura batarakoraga imirimo yo mu rugo ngo bateke. Narakoze na mama yaramfataga hamwe ndavuze ngo igihano ndi bugwe niba wenda watinze kuva school ukatayira amasaha mbega nk'aya masaha urabizi ko abenshi batagaga nka saa kumi nkataha saa kumi n'ebyiri, igihano jya mu gikoni uteke kandi wateke ibiryo bidafite ndagukubita. My friend ikirungo atayaruka kimanura ngo iki
kugira ukundi uteka ikiryo gifite ngo guteka ntacyo wambeshya ubuze guteka umugabo uzajya umutekereranye ibyo nani umugabo wanjye ngewe uzajya muri restaurant wow ngomba gukora uko nshobora nkabimuca ukunda abagabo bameze gute turi kwihuta cyane ubundi mugabo ufite okay ufite urukundo urukundo mvugana urukundo rwa nyarwa pana bino byo gufikinata uha respect ikintu cyose abona ko kirimo umusaruro uri smart haba imbere n'inyuma ukunda gukora hard worker wow wigeze uhura n'umusore umeze gutyo kuva watangira gukundana kundanye n'umuhungu dukundana imyaka itanu twakundanye imyaka itanu iyo aza kuba ari ntuza harya bita gute abantu baba biruka cyane oya si n'abapureye baba bameze gutyo basogahere ntabwo twari kuba twaramaranye imyaka itanu ariko sitili nawe nawe ubwo aracyambwira ati purize ndagusabye aba ashaka kugaruka urangaruke no ndashoboka niwe mu ex wagize gusa oya n'abandi barahari wagize aba ex bangahe ya la ndakureba ni benshi oya wenda n'aba barabaye gusa ntabwo bageze ntabwo niyo baba benshi ntibarenga icumi batari bake ni bake ni bake ni bake ku myaka yawe pe ku myaka yawe urakuze ndabibona nyine niyo mpamvu ndikubwira ngo Nadia, next time tuzongera dukora ikiganiro kirekire si byo kirambuye but before yuko dusoza ndashaka kubaza utubazo turi tiktak twihuta cyane cyane ni ikihe kintu udashobora kuva mu rugo udafite telefone amafaranga yaba ari igihumbi pfa kuba ari amafaranga ikindi bigikira umuselebriti muheruka gusomana ninde umuntu uzwi cyane hano mu Rwanda ese nkubeshye nawe umuselebriti wa mbere mwasomanye bwa mbere kama utubwize ukuri uwo twasomanye bwa mbere kabisa uwo nguwo nyine ninde uwo nyine nakubwiye ni umuselebriti x yagiyemo nyuma araririmba yarabitangiye nyine ariko byarahagaze twari bari kwiga baba hanze yitwa nde oya wayira kubwira izina rye amugize ibanga bahita umwataka amugize ibanga yagiye mu we mwaka hanze 2018 ninde uriya ra nawe wamenya pe nukuri ko ibahaye wamenya sure mu bantu baririmbaga bagiye vuba icyo gihe yaratanabitangira umukama namfashe ngo nyagushanga twahita tumumenye turi buze ko nawe wamenye rero uko reka wembe mwihore inkweto ihenze waguze mu buzima bwawe wayiguze angahe 50 ibihumbi 50 wow umusatsi ntabwo njya nambara wige ibyo iyo navuga ko ari ihenze ariko mu minsi imbere ngiye kuyambara ngiye kuzajya uyambara n'urukweto rwisumba kurije wararongiye kujya rurenze kuri uru izi nkweto nziza kuri nta nubwo arirwo naguze 50 rwa ruguze angahe 35 izi nkweto nziza kuri ba Cardi B iyi ni wallahi iyo bari tubajya kwiyuriza iyo bari kugura iyo tavuze ngo wende iki kintu cyoje kuri runaka uragura tu ndeba nkaho gatse rukweto rwa mbera rucyara rucyaya iyo bari gutambuka ku ma red carpet baba bambaye inkweto nziza za fresh byatari Nana, thank you. Wakoze cyane. Next time tuzongera dukora ikiganiro kirekire noneho tuganire ku buzima bwawe kubera ko uno munsi turi kwihuta byatari. Suzanne tujya kujya. Ndahazi pe. Amasaha yaje. So nicyo wabwira abantu right now rero. Ndabakunda. Watanzi. Amazina yanjye nitwa Nadia. Kuri Instagram nkoreshaho Nadia akadomo rwa. TikTok nkoreshaho Nadia Nana. So ndi umudensa niyemeje n'ubundi kubashimisha ndabara mbashimisha ko ndabakunda ya ikindi ndi umwaritiste mu apukamingi n'ubundi nzabatamo uzasohora nzasohora nta kibazo uko bivuga kose nzasohora so muzamfashe mu sapotinge nk'umuntu w'umu apukamingi kugira ngo nanjye ngeze inzozi zanjye aho zigomba kuba zagera mbere nibwo bwa mbere uzaba usohoye mu buzima bwawe no ndaba ngiye gusohora gatatu uzabyeza
Nana, thank you, man. Thank you. Wakoze cyane gukurikira Bu TV, kora subscribe, like, comment na share. Ndibuko dibiganiro byacu next time. Bye.